Imana rusankoraho. Onda menye makuru rufite arayahe koko. Mama. Ubunge nibaza niba warambye cyangwa warantoraguye. Sibyo nibi cyumbwira. Ntarakubyeye sibe kuri mfura yanjye. Nese kuki utanyifuriza ikiza niba warambyaye? Eh we. Vumvura ibyo vumvura reka kuvugira mu migani. Vuga icyo ushaka kuvuga. Mama wakemera ko Marita yambwiye ko tutakibanye kubera imico yawe mibi. Ese wumva nudahinduka ereza ririye. Uziko narengize ngo ni ibindi bintu byaguhangayikishije. Ati Imana ishimwe ngo nikagende. Mwana wa mureka agende. Nzagushakira undi. Ubundi urari kuzagutungisha iki? Umuntu ngo akorere Imana. Mwengera urari kuzagutungisha impapuro za Bibiliya. Umva mwana watuza. Nzagushakira umuhungu mwiza ugukunda wa wundi uzi no gushaka icyatunga urugorekane n'irangegera. Uzamucakira se nkamukunda. Ako kucyumva ko abantu bose uzajya watekerereza. Kandi nudahinduka iherezo ryawe, sinzi amaherezo yaje. Ariko we, uzi ko nakoroheye nakubwira neza ukakumagarara ku mutwe. Mwese mwigize abantu bakumvatane. Uzongera kubwira ubwo bugambo wowe. Uzongera. Betty, ubuzu hutaza abantu utababonye. Ese ubundi kari nk'ayo yose ayo masaha ubuvuye. Uko usigaye warigiza akarara. Akarara. Mbese tuvuge ngo uri guhana umwana watwise amezi 9 mu nda yawe. Nizereka umbwiye, wajye ucisha amagi. Uyobewe kuri umukobwa, wajye wihesha agaciro. Ese ubundi reka mubaze, agaciro ushaka ko niha? Nkako wihaye utwara umugabo wa mukuru wawe. Garukiraho. Uzongera kuvuga yuko natwe umugabo wa mukuru wanjye. Tuzabipfa. Tuzabipfa. Kuko ariyo nyirawe yazana ibyo bere muri urugo. Ese ubundi wanyweye urusaku? Urambaza iki? Cyangwa uragira ngo nzamagare Sara mubwire ukuntu usigaye wirirwa uryamanye n'umugabo we? Nibyo wifuza? Ko nanjye ntarakabati nabivuga da? Nabivuga byose nkahera ku murongo nkagera ku musozo. Nk'ibyo bizanye gute? Ko nayo ndi kuguhana ngo ujye ucisha make. Usigaye ugeze naho utaha nyuma ya papa wawe. Ariko ubundi wowe umanyute? Umanyute kuva rya rumpana? He? Umva rero, urakoze kubwira inama zawe ngiriye. Ariko izo nama zawe ntago zubahirijwe kuko nta munyabya uhanundi. Ikindi, nutagabanya umuvuduko nzakwandikira. Va. Dukumburane rwose. Asore. Sisi we ntacyuze. Harya ngo mama yarakunize? Toni papa naza. Nzamurega bazamuni gifororize. Bamutwara iki twa mama afite ubuzima gatozi bw'udangarwa. Nacyo sikereka njye bahena ntigereyemo. Kumbwira. Nsigaye numva mama mushoboye. Namuruma. Ariko muransize imbaraga z'abakobwa za mukuru mana gusa. Nese urebye mama, ubona namukorera iki usibye kumuruma nk'imo kubundi nkayicira hasi. Ahubwo nyibwirire. Umva usiko mama sigaye aca papa inyuma. Utinya Imana. Dusaba bikuye he. Umva ni Betty wabimbwiye. Kandi namakuru yizewe. Kigariwe. Naye ndiwe undi muntu wabikubwiye naho ngo ni Betty. Yobe kuri abazirana ubwo aramubeshyeye. Umva kandi aho ubera injije. Wowe ufati nawe mwagiriye Betty ukagira ngo nawe niyo yabagirira. Menya ko ejo wundi bahure ku gisenyi, mama ari kumwe n'umugabo banarwanirayo, mama akajya abwira uwo muhungu ngo sheri. Ariko buriya mama azafatwa he n'imico ye mibi. Uzwi imico ye izatuma ngumirwa, rankunguma ritambwiye ko tutakibanye. Kubera imico ya mama nawe. Umva we na mama murandenganye. Muzi ukuntu mwagiraga Betty nabi. Mugume hamwe ubugume mwagiraga ingaruka namwe zigiye kubagarukaho ako nta wamwangaga ko nawe ukabye nawe muvugira nkaho mwateranaga ububyara ako ubundi ubwo ni gusa cyangwa harimo tende umva kandi ubwo wabonangana nka Betty wa muginga tangiye kuntuka nta sono tangiye kuntuka ariko nkubwo mama muri mubiki ntagara uyu mungu wese ubizanye hamwe cyo wese mama mushonda ni ayaba yo wese yari kuvuga ngo wabujije Marite kumushaka none baramubenze ariko ubundi mama wowe kubera cyo ugize umukecuru udahanika ngo iki Ukanandagira warwana, ukananuke, umukecuru ni nyogokuru wawe.
Ona hari mfite njye kumusitora. Ko wagireka gutukana cyane. Hubwo utukabahena ntago sikubahongera amafuti. Ariko ntago sikwafite ibyakubambisha. Ariko ibyo bikangisha by'ibyambambisha byambambisha ngo amakuru nibiki? Ufite ibiki? Bibitsaye bikira? Babari ndanye murabizi ko ntazinzira igi kugisenye se. Ngo? Ngo gukikivane. Urajya hutasobanura ibyo biteze. Ubitse biki? Inzirya hehe uvuze ko mbona se wikanze erabujime yakubu babonwa nuhagaze mu gisenye habaye iki kugisenye hakorerwa iki mbabari danyu simbizi kuko ni bya maritena habaye iki se kugisenye kuko ni bya maritena kunda watumye ntabimenye gisenye kugisenye mbabari rero mukecuru wigize ndakwaye kandi vane Chérie Aline, hari yongwe ushako ndukana Betty. Nyene ntumwirukane ari ku boss mubwire azajya nyuba. Beta kuba. Betty nshaka kuba. Yabaye kirara kuva nakira. Ngute second. Nabigize mu ruhare. Ubwo Betty nemera ko yajya kuba miryango nyinshi itandukanye. Yajya higire imico mibi ku buryo. Yarenze ihaniro. Nyene nzahitamo kugumana n'umukobwa wawe nanjye nsisangira Sara. Ariko siwagiye ukaguhubuka. Ubu n'umwana wanjye agutwaye iki? Uranyumvira? Yirirwa ntuka avuga ngo azandega kuri Sara yuko njye nawe tumuca inyuma. Ubuse ubwo ibyo nabivamo. Ikindi kandi ataha amajoro atinze. Rwose ugomba kumukodeshereza. Uranyumvira? Umva. Ngiye kubyigaho. Urumva shere ngiye kubyigaho. Ariko nawe umenye ko umwana wanjye afite ibikomere byo kuri umubyeyi we. Kandi ikindi. Kubwire umenye ko nareka giye kuza kuba hano kukazo baramwirukanye ntande afite ho kuba gusa ubwo wabyemeye ntabyemera umunyuvya shere wose ntabyemera nahuzwa niki ego umenye ko hanga hari wawe n'ubwo mama wawe wabo yapfuye iyi nzu nafatanyije nawe kuyubaka so nta kuna bigenza rero ndumva hano hahagazwe gusa ntago biza gukunda ntago biza gukunda yahuzwa niki se ahubwo nzanira amazi ninywera ntasoni Wiriza, ntago biza gukunda. Ubu koko kurangatiye ngo nagufata ku kawayini. Wapshana zirayemo ndumva nishakira fanta. Okay, gumana iyo mitobe yawe nifashe. Reka mfashe. Okay, enjoy. Mundi kutambaza ahi wine nayikuye aho kuse wayikuye hewe urateka ari kwande nago manzi ni gift ya dev wow gama ipasifatika usigura ngaye oh nga 28 30 gutyo nyine ugereranyije shawa nagafashe nyine nanjye subizi se mba namuhaye care urabyumva ariko ngo usigaye wirata gute se umva Beti umuntu afite akazi ntabwo ari ngombwa ngo yirate asuzuguke ariko Clay ari ibintu witiranya kugira mere gutya mfite abantu byaturutse ako wowe wari uzi ko papa buriya yirukanye mama mama akagenda karemba karwara habura amafaranga yo kumuvuza bikamuviramo no gupfa ibyo tubireke abanjyanye kwa Masenge Masenge andira bunyamaswa kuva icyo gihe sigaye numva narabaye nk'ikihebe ariko umva nkubwiye mugiye nkiri muri isi y'abazima ngihumeye ku mwuka papa nzamukorera ibintu kandi azabyicuza ikindi numvishe ko yereka agiye kuzaza kubana nzamushyiramo umutima mubi papa tuzamuzonga oyasha ntabwo ari byiza abagabo ntabwo bazi ntabwo bashima ntibanyurwa icyo wabakorera cyose nsigaye numva nta n'umugabo njye nashaka ni ukuri kw'imana oya ugomba gushaka kuko ni byiza mu buzima ubwo se naba mushaka ngo amarire iki ntabwo ibyishimo ya ok ibyo tunabireke mbwira devu yakubwiye ko namushimishije umva ngo mu bantu bose yabonye uri uwa mbere umva nanjye naramukarangiye
umfana namuryohereje umva sabwo nkubwire siko muri kende ngo gushaka sure okay good ariko umva nkubwire Claire ayo ubushize twarayagabanye dorusiga ntsabe cyacu mwigize pasteur ayo buko uzarekenya ryenjenye ute betere ko busamba mbabarira pe urabizi ko twatangiranye dire ahubwo se busamba gute sinjye uba wakoze nanavunye wakoze ariko mba naguhaye pasi kuki se ubushaka kuzana ibintu by'imigabane mu bintu utakoreye mu bintu utazi ahubwo sinjye utanga ke sinjye bivuna tubireke inwere agafanta inwere rikamwe ariko ntuzo ntukavuge niba ari pasi zawe zigumane n'ubundi nifite sheruti ikoraho Lionel urumva kandi aramagije akizo pase zawe zirimo imigabane wapi zigumane ma akuye kubusinzira twicanye wajye ubyo uwe kawe tukavugana vugana iki nawe umva dore papa agiye kuzaza nisere kuzamusobanura bya mugabo ku gisenyi aho nyumvira nk'ibintu katangiye kumbwira akumugabo ku gisenyi wabikuye skimi mvuga wagira ngo waramfashe ha mama agiye kakwijisha tuvuge se ko nababyutse cyangwa n'ubwandiro byumvishe ese wowe nabivuga ko mu shaka kwikana ngo tuga nk'urusambaza wewe nyangana nk'isambaza bahena ubwo ndurusambaza warwana umaze kwikuza ariko uje umenye ko nta rutuguru kurangura usumbizo kandi ushatse umunwa ufunga wose wikangisha ashobora kuzaza ari umurambo ariko ubundi wigize iki uje umenye ko ndi umuhungu kandi ntakemera ko urwo rwa data rwangika ngende kubireba kibiriwe wese wakora iki ubona bankura we iki wowe mugabara abaga reka wigize umugabo muri uru rugo koko mama nuko uvuze nuko mvuze nuko uvuze ngo ngiye na wena nayo kukotoroka nayo kukacuruka yibona jewe hano usenzaje ajya tuzajya twaho aho umuntu ungana nawe uvuye mu bapfumu kugira uti waje gukora iki uje kwakora iki ngende mukuru ndamfite ibyo ngiye kubaza ari mukuru utinyo gukaza mu babyeyi wambaye n'ubusa umvane ubusa ubona ubusa ubona ubusa manda ahubwo ndagufasha wa mugabo ari muri kumwe igisenyo ubwo giye kumwahirira ye tugagahora uvuga gahora abakuru ntago bakunduza subundi umugabo umwe ntago uhagije umva nkubwire beti uri kwikarakaza kubera ko duhuriye mu bakuru kubera ko badakunduruza arahanye nakuvuguta umvane Betu heruka yarahindutse umva ubu nakwereka ese ubundi umva ejo samunane duhurire kuri stade hereka ikipe uri gukina na naye abakurambere wagisamba warakwanya ibyakare akagakomoka umva niyo menya ahubwo nkakwiba n'uwo muntu ufite abakunze ukongera kuwawe nawuteraho ubundi nkajya nkwemeza cishwa genda ari kujya kwahira ibyo ushaka kwahira utagira nibyo se gasana menya nibyo ese ubundi kwikora ibyo kwikuruye wabonye umuntu utamu wakuri yawe yagaragaza isura yawe dore waragaragaje nde mbere nuko nakunda gusakuriza mu bakuru mbuba siba genda ibyo genda nabaye iki ubone beta tenyuke kuntuka beta anukanya ndagaze usuko nabyamye ibyo kugisenya ariko kagiye kabibunza yarekirwa gakwiza amagambo none no byarukuri usuko nentwa bakubeshyeraga nkuse papa nabimenye uzabigira gute abimenya sabiriya nokuri ko ari byo ka beta kahimbye kene nagiye kwisura mu byara wange kugisenya mama singishaka kumva inkuru zawe mbi n'ibikorwa byawe bibi kuko bituma ndushaho kwemera ko ntazabona umugabo ese ngo ngomarite namenya kucinya mu papa we ntazajya ngo niko nzamugira kandi ibyo uri gukora ingaruka uzazisanga imbere ngomarite uzongera kuvugira ngegera muri uru rugo uzambona ahubwo kujya kunzanira ibyo nirire sindahisha ahubwo sigara ubitetse ugiye hese papa yamamagaye ambwira ko fone yawe yamunaniye aramya ngo njye kuzana nyogokuru yararwaye kandi yamwe ndarengiye